Muraho murakoma amashyo, gira amata n'abo kuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda, Buga rya Nkwakuzi. Umugani wa Ngunda, igice cya mbere. Habayeho umugabo akitwa Ngunda. Umugabo yari icyago, yari ishyano, yari igisahirano. Uko yaryaga ni nako yahingaga. Yahingaga rubona yose agakubitiraho na musaso. Iyo niyo yari isambu ye. Ndetse nk'imisozi y'u Rwanda ni amabimba Ngunda yashingaga. Uwo mugabo yari afite imirima ku Nyundo ya Bugoyi. Arakunyarukira ashaka umugore, akaba umukobwa wa Gacuma. Arongera ashaka undi, akaba umukobwa wa Mirenge ku Ntenyo. Ashakirwa n'abandi bane, bose bashyika batandatu. Ukuntu yaryaga, nta mugore umwe wajyaga kumubumba. Umunsi umwe Ngunda aribwira ati: "Ngiye kwa data ubukwe kumuha umubyizi." Ngunda arakugendera no ku Ntenyo. Abwira kwa sebukwe ati: "Munkwikire amasuka 50 njye kubaha umubyizi." Kwa sebukwe bakaba abakungu, amasuka barayakwikira barayamuha. Ajya guhinga, atangira mu Rugondo, ahinga Ntenyo yose, abirinduka mu Kinyoro kwa Byakuza 10. Ngunda agakubita isuka hasi kabiri, bwa gatatu akazamura agafuni. Ngunda amara amasuka yose ntiyasiga n'imwe, abona guhingura. Nuko wa murima Ngunda ahinze, Mirenge awoherezamo abatezi. Abatezi bakorera kuri hasi no hejuru, barihata cyane ku nkingi barabananira. Mirenge abibonye ati: "Uyu muntu waduhingiye atya, natwe tumuhembe." Babaga ingumba kabombo, bashesha amafu, bavomesha amazi yo kuvuga imitsima, binga n'amayoga menshi. Ndetse n'abaturanyi bazana amazimano. Inyama zimaze gushya n'imitsima imaze kuvugwa, bazana ibidasesa badendezaho inyama, bazana n'imbehe nyinshi zuzuye umufu. Bakwiza ibibindi by'inzoga mu nzu yose, amarebe y'imitsima yuzuza ibyibo n'amakangara. Byose bamaze kubitunganya, bahamagara umukwe wabo ngo naze afungure. Maze bamuha amazi arakaraba, baramubisa mu nzu ngo arye. Muramubabarira ko amaze kurya, amushyira amazi yo gukaraba. Ngunda amubonye aramubwira ati: "Njye nduzi ko iyi nka nyitonoye, abahungu bayiriye, bariye ntiryoshye." Kwa Mirenge bumvise iryo jambo barumirwa. Mirenge abwira umugore we ati: "Dore umukwe wacu ntatereye kandi yadukoreye, none tabaranyuza n'akari gasigaye mumwongere n'izindi nzoga. Njye icyampa ngo inshuti rya none." Nuko Ngunda bamushyira ukuguru kwari gusigaye, bamuzana n'inzoga. Koko rero niho arakigera mu mahina yo kurya, agakaraga irobe ry'umutsima akiyongobeza, imikarago y'umutsima ikabisika n'intongo z'inyama n'umufu, byose akabivundiranya akaruha mu nda. Ngunda akagira umuheha witwa Ruvunabataka, yawukubise mu kibindi cy'inzoga akagisoma umusumwe, akaba arakonoje. Nuko amaze kurya asohoka yinyoza ngo ntacyo ariye. Nyamara ubwo yari amaze ingumba yose wenyine, kandi bamuhaye n'ibindi bibindi by'inzoga nabyo biguze inka. Byose arabitsemba, agenda yogekeye mu ibondo rimwe. Nuko kwa sebukwe baramuherekeza arataha, basigara batanga rinda nini ya Ngunda. Ngunda abaho ibiciro ry'imigani. Rimwe amaze guhaga ariyumvira ati: "Harya ngo mu Rwanda nta muntu wahanye najya kurya? Emwe ni koko, dore nawe ibiryo byose maze mu mwanya muto, nyamara byatetse mu minsi 6. Ariko garubanda no kundenganya barandenganya, njye rimwe gusa mu cyumweru, ariko bo bakarya kenshi buri munsi, kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa mu kubasha indi mirimo. Yego ndarya, ariko uko ndya niko nkora. Ubwo rero sindi igisabo nk'uko bamvuga, ahubwo ndi umugabo gihangange, kandi gaye umenya Ruganzu yahingishije. Ese cyatumye atadarika ni iki bajye henga muhime kumuvumba." Ngunda ageze mu marembo, gahorana amashyo n'ingoma Nyagasani. Umva ikizanye Nyagasani, nje kubaramutsa no kubafunguza. Numvise yuko mwahingishije, nyoberwa icyabujije kundarika, kandi nzi ko nta muntu n'umwe wandusha guhinga. Ariko igihe Nyagasani ntacyo bitwaye, mupfe kumvumbya gusa. Ruganzu. Koko nanjye sinzi ukuntu byandenzeho, ndakuzi ko uba wahamaze wafatiye n'ahandi, ariko sinari kubona inzoga ziguhagije, inda yawe nizi, ndetse n'ubu bantu ntari bubone izo nkuvumbyaho ngo mba n'izihaza abahinzi banjye. Ngunda, nanjye sinaguhemukira, reka kumvumbya, pfa kuwusogongeza gusa ntigendere. Nzaba nza kuvumba ikindi gihe cyangwa se uzanyitumirira. Ruganzu: Ngunda se, ntigusogongeza ko nzi isogongera ryawe, ntuzinogozamo abahinzi banjye bagaheba? Ngaho nibajye kukwereka, ariko uramenye. Ngunda: Ndasogongera gusa mba nkuruga, ndetse mfite urugendo, iyo mungira vuba nkareba uko natwazira izuba. Ruganzu: Munyanzoga n'umuzi, genda bagusogongeze, ngiye kureba abahinzi. Ngunda ageze ku Munyanzoga: Yewe ushaka cubuje, arambwiye ngo sogongeza ku nzoga. Munyanzoga: Nabumvaga, ariko se nawe ntuntamaze, ndarushesha akanguhe, inzoga ngizi iriya, singombye ko kugenda mu nyuma, ndi muri rwinshi, enda n'umuheha. Ngunda: Oya wihorere, nifitiye uwagira ubona abataka, nawe ukuye mu ishyamba nkawugendana mu ruhago, kuko ntamenya gusomesha iyindi miheha. Munyanzoga: Nuko rero genda, uri umuntu mukuru wibwira. Munyanzoga: Ngunda ko wejuse cyane urugendo. Ngunda: Navuye imuhira abagore banjye bamaze kungaburira, kandi no gusogongera ko ndasogongeye, ahubwo genda urebe. Munyanzoga: Yewe ndumva ibikuba binkuka, ngiye kureba. Ngunda wenyine yivugisha, ariko abanyanzoga baba bapfa. Munera asanzwe ayobowe imisogongere yanjye, yabaga yazaga ahubwo tukajyana, sibye guhembuka, ariko rero byibura nisha akanyota. Ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera, azirikana ko nta nzoga nyinshi afite. Umva ko ndi umunyandanini, umunyandanini ntiyanga kugaho, kandi si impemutse rega, sinakoze ukuri atambwiye, yambwiye ngo nsogongere, nanjye nasogongeye, dore sinyoye. Ubundi ubwo buriya buyoga bubiri nibwo yari ateze abahinzi, henga ndetse nigendere, sinashobora kumva imivumo y'abanyanzoga, twahubirana yanyica, kandi koko ndahemutse. Nguriya arahindukiye, mbega umujinya afite, emwe ndahemutse, emwe si uruda rwanjye rwananiranye. Umunyanzoga yivugisha, icyago yagiye, aramaze, nanjye sinashaka kurebana nawe. Bahungu se mbigenze? Ruganzu ndamubwira iki? Aba bahinzi nibahingura ndabakwiza he? Ndamenya nihisha he? Ararinkoreye Ngunda, ndahebye, ntawizigira rubanda. Ruganzu ntagira umwaga, ariko rero ntabura kumbwira nabi, birakwiriye, kandi nimbona ko arakaye mva kumusaba imbabazi, ahubwo izo nzoga nzazisubizeho ubwanjye. Mana y'u Rwanda, urame gukira irya none. Ruganzu: Mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafoye cyane, aho ni amahoro? Ngunda: Nyagasani, ndasogongeye gusa, none sinari kugira ukundi mutantegetse, ndetse ndanabasezeraho kuko mfite ubwira nasize umugore wanjye aniha, ndagira ngo njye kureba niba yaruhutse. Ruganzu: Nuko genda amahoro, ariko uramenye. Ngunda ageze hirya: Nyagasani, abimuhira niba bamvugira nabi murangirira imbabazi, uzirikane ko inda yanjye yantanye, nasogongeye gusa, ariko ahari nakengesheje, nibabaza ubwo nzariha. Ruganzu: Genda rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva, abahinzi banjye urabakoze, nisanga wazimaze umenye ko uzarira nkazo kabiri, kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo ukundi, kereka ku munsi nagutumiye kumubyiza ukaba igihano cyawe. Ngunda ageze muhira asanga umugore umukobwa wa Gacumu yabyaye. Nuko Ngunda atera kwa Gacumu kwaka ibihembo, aragenda abwira Gacumu ati: Umukobwa we yabyaye, mumuhembere. Maze yungamo ati: Ndabona yagirwa na biriya bigega byombi, ibyo bigega bikaba binini cyane. Barabimuha bagira ngo ntari bubashe kubitwara, agira kimwe aracyikorera, ikindi aragihagatira, icyahagatira abagikiranuka mu irembo atangira kugihekenya. Agifatana umukungura, agihekenya ngoma yose, agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu gitare, agifatana muramba, agihekenya, agisinyira n'ikangoma yo kwa Mpamarugamba, agikubitana mu gakoni kwa Nshozamihigo, agihekenya, azanye amagana yose agihekenya, aterera impinga ya nyuma yanjye, ageze ku kinyogoto dukenyera tujugunya. Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye aramunga. Icyo ngicyo akirya umwanya muto kuko imisaya yari imaze kumenyera, maze agikora ku mutwe, agitwara mu ntoki, agitangirira mu bihana kwa Mugunguje, akinyurana mu ngoro ngara, agihekenya, kirengana Sazange, asingira Kinkanga Buhimba, yisiga mu kuboko kw'ibumoso. Igihe ageze mu gikirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujunde bw'udukenyeri munsi y'inzu, ariko inyota ntiyareka agera iwe. Umusozi arawucuba, asanga umushumba adahirira inka ze, amusaba amazi yo kunywa. Umushumba yamuha mu gicuba cyuzuye. Ngunda yabunda intama imwe, yongeza andi, nayo amubereye iyanga, ntiyashira inyota. Ni ukuba umushumba aramubwira ati: "Nazanywe no gushokera inka zanjye, se nazanywe no kukuhira?" Wa mushumba acaho ajya gushoza inka ze hirya. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro, arakinywa, aragikamya, ajya mu kindi kibumbiro nacyo aragikonoza, arigata ibyo nabyo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu bibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga araryama, ahagarika umwogo w'inda. Mushumba amanukana inka ze, aroye mu kibumbiro asanga humye kera, nuko inka ze zirarumanga. Wa mushumba akibuka Ngunda haruguru ye, aravuga ati: "Dore ruriya rudigi, inka ze turugabane." Arakunyarukira, amukoza agacumu mu ibondo, bya bizi byose yanyoye na bya bishaka yatemaguye birahomboka, byose biva mu nda ya Ngunda, bimanuka ku musozi w'ucamo imikuku. Nuko icyo gihanganye gipfa gicikishwe n'inda nini. Sinyo yarahera umugani wa Ngunda n'inda ye nini. Kuba wakurikiye ukageza ku musozo ntabwo twabirenza ingoyi. Urakoze, urakarama. Barutera ingabo mu bitugu, dutera igikumwe hasi kuri subscribe, kuzagera no kuri like.